Ariko se mukoze ikibijo. Aho se sinakubwiye ngo pe nabwamagara uje ubanze umbwire. Tumana yo kuko nzakora ikibo. Mu rugo mwane bamenye ngo sibazo manya imizanga. Ntusirenze gute bijo. Tuba kwipere se ngo ndanga iyo banze ukaza ukamba. Yakwanze se. Pour un acte en babarine, vous faites trivas, vous faites trivas, les canyons. Je suis bien, tu vas me faire un peu de temps. Il m'a pas besoin de quoi, il m'a pas besoin de quoi, il Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es Maza mourir au kundo kandi cyapore cyabije kugikunda bijo maze kiri urukundo rwa bijo kimubeshya ko kimukunda kundo gukunda koko kunda kunda bangandi azakinisha urukundo rwawe. Aze mua kazi ku hoteli abe manager wa hoteli au arakuwa arabara ma kontiner arinjira na asohoka weye kabisa tuko kechapu ngori ki uyumve sasa za yumwe mbanga e magana tano yumbi magana tano e ndabiza leta demya kabisa na kibazo ngiye fite ha reka muhamagara ubundi bimubwire e muntu uvuye iwawe ndamua kazi. Natana na wira zura ba ura supervisa buri kindu. Eh. We mubwire, mubwire. Ye kambi mubwire kandi ndabizi ko atari bubya. Kabisa. Areta bya. Eh. Petit. Vipi.
Fresh. How are you? Are you okay? Seko gishimye none wabaye. Ubu ngumu afite gahunda nyinshi cyane. Ntabwo mbonye se kumuturanye ko bimutse. Iyo ni sawa. Namaze nagenda bafasha no kwimura. Aya neruri ibintu naje mbona modototo tungana nkanje. Naje meta mukwata kamweta nkabya ngo. Do you know I'm your neighbors? Meta wango. Yes, of course. Naje mbona meta mukwira ngo. Can you join us at night? Naje tumwira ngo. Ndoguri. Naje that bazi ko ndumuntu umwe no pango ndumwana hano abo mu boss umusaza kandi umwana wawo nyena nje nabakubitiye stempo batwa bakaba batramo type eh ndani ko we kabisa ariko bish hari utwana twatari nitwa mujuju tumeze neza cyo kandi ushavuga icyongereza nka cyakigo nize kimwe cya Green Hills wize yose cyangwa wacagaye oya nago nahiza ahubwo onkire wangera giraga yari umuzamu kuri Green Hills. Noze gese najya Green Hills tujya kutujya guca pome. Pome gato byihoreje. Umuntu nakuguriye utaje uzambara. Ntu se niyo kuza kuzambara. Ama waiting hari nkagenda muri 2000 bisiga biri hano hanze. Ngiye nzazambara ngiye gusura nk'abashitsi cyangwa ngiye gusukwa nyako kwakira abashitsi cyangwa ngiye gusura abaturanye. Bamindambiye imyenda yawe. Hm? Imyenda wambara.
kubabarira urirambiwe ni wowe yambara se oya mame fata amafaranga nyumba neza genda ushakemo ikabutura yindi nziza urikumva n'umupira cyangwa washaka bipantaro washakemo iki ako ugurindo indi myenda ugiyobana nazira mutuse neza nabo bane yibumbwira baje batazagutisha mijisho Mwezi guturetse kubeshya aya mafaranga ava miki 5000 bitagura ni sutiye y'umusireye nibyo ujya kuza ngo banzure umusireye yambara sutiye 40000 Wese uri sireye ni sireye kinyi none ushaka 40000 ahubwo renze 40000 uswa ngava makaguru kamwe ka boxa mereza hano ya mereza cyo kuzumva mu ngiki cyo gukorera ibyo bitanu biguremo ikabutura urukumva ndakoreza ndi ku telefone ugura umupira use neza rwose bamembabarira sibyo eh ana bisho narebe kabisa ngo ngonga ngishi na mungu bana ngiye kureba pole umva ukambira nk'impano namuba yamushimije imana ya pole back china aho bra cha black china ntabwo gifite ingufu nyinshi cyane niko wa musa wa mugereze ukamushakira umuhini ukamushakira n'isuka ya cha passage ukayikwikana twa mukiya kajya ari mimirima n'imigende kuko nicyo kibazo ya nicyo kintu ubwenge buzima iyo ni impano waho umuntu aza kutuye tuvuze pole hano mino rugutangira kwirakaza ngo si ibyo ngumbye ngumajije akumaza umbwiye ubundi pole nicyo cyakoze gituma wa musa ngese birakureba hacyo mwakoze nakubwiye ngo ngira impano namuhika mushimisha Nose banzu na nyuma ngiye kubwira ikintu kimwe kandi atambwira impano yahatari. Wowe na pole mwakoze iki? Mami, nago ndimbira urukiko. Kugira ngo pole akana. Nago ndimbira nimutashoboye ceceka. Ceceka nimutashoboye. Eh ngawareka. Si yakurakaje? Yego. Ukarakara kumvura ababaye. Ugashima turi nzu ku mubuje nyira kwishye. Ikintu impano wamuhaye indi. Ngiye numushakire ikiro cy'urusenda mwe ruseye. Nurangiza uzamureke iyo gift efundure mu muyaga. Icyerekezo cy'umuyaga. Icyo kizamukubita igihano gituma azata abona yuko nawe yakurakaje. Nyambura ikintu gukorera kirangaho. Nange nayo mbonye ngishi na. Bose ushaka kuba ngishi. Ndaza mbabyorere ndaza kubyikemurira sibyo ndaza kubyikemurira. Ahubwo ngenda mu cyumba cyane nyine ntabwo imyenda ngenda nambaye. Urabona ya jogging y'ubururu. Ngiye ndi ntere ipasi hari n'umupira uri ku gitanda. Wo kwifubika. Ubonerere nayo ibyo ngenda nambaye sibyo. Ariko bejo. Ushaka kunesha umutwe. Bakarakazwa n'ubusa. Sana chimbe cyaba kiba cyabaka. Nafikana cyane mara for you. Why not? Akini uranyibukije. Nuna mbere turi gutangira akazi twarafata gabantu. Bahira mu gikapu turabagana ulaya na avion eh baratembela numa turabukarura mu kikapu arakwishura izo ni filimu wari apana kino ufite akiri kabisa acha nimete eh reta reta Mamenya oui Django Ataine Capis Mam ah oui petit oui vipi ça va bien et on a une mkona ma fraîche ah zamingi eh Capis ça ndo mame ndashaka kujya mu mara mafuta tu shaka kujya mu mara eh shaka kujya mu mara Yes. Umva nyine mubwire ya gahunda tugomba kuzayikora twagutwaye mu hano mu gikapu. Eh. Kora mizo mwe. Eh. Oui. Eh. Zamura. Zamura. Kore, kore. Gabo, gabo. Gabo, gabo, gabo. Sasa hivi turate ngo sasa naenda kumpeleka sasa hivi mureke abe urana ko yaje eh bana kabisa saka bana bafite imbaraga bagaterura hivi sasa ikindi ndabonye
mugiye cyanani arapfa arapfa eh bamenye arapfa kumugiya na kumusi kumuzika kumuhingura tutura tubara mu gikapu hakuna mambo ya Sergei so watch wewe atasikia nini wewe hakuna usini na futa haja kumifuriza kupa hii ni shuti yacho sasa unaona tena bamenga shuti yacho kabisa wewe mrugu umeka ura ura vite oxygen eh oxygen ndio sasa wewe ubwawe okay sasa bamenga uko bamenga kabisa sungula kabisa baba sungula papa eh ana mechaka kabisa eba petit sawa kabisa na mechaka kabisa eh sikia bamenga wagenda ari abaguhe inzoga umwe kabisa wa fanta eh na kuna na kibazo ura kufata fanta na nani na nyama kuna wewe baragenda barandika numero uraza ndakwishura ndishura hapa ku telephone eh hakuna shida sivu aujourd'hui now mamejana today eh lelo na fraisa Ndakuzi bihagije. Wisiga fono tse uri gukora iki? None se bebe kuba ndigikara kwisiga fono tubona bitambira.
Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu pl